Muraho neza nshuti bavandimwe dufatanya mu buryo butandukanye irivuga butumwa ryo mihugu bya francophonie turabasuhuje ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bane namwe turabashimiye cyane bafatanyije natwe mu materaniro duherutsemo muri Burkina Faso nkuko twabahaye raporo ubushize n'ubu twongeye gutangira tubashimira umusaruro wavuye muri aya materaniro muri Burkina Faso nuwabaye imbarutso yo kugira ngo ubuyobozi bwa division muri Côte d'Ivoire butwandikire bwifuza yuko twaza gukora amateraniro nyirizina ku cyicaro cya division muri Côte d'Ivoire. Aya materaniro bifuza ko twazakora azaba afite intumbero ebyiri. Iya mbere ni uguhugura abizera bo mu itorero kugira ngo nabo birundurire mu ivugabutumwa muri ibyo bihugu bigize division yabo kuko byagaragaye yuko abalayike baho bumva ko umurimo ushinzwe wa pasiteri gusa kandi baramutse bahuguwe bakerekwa uko umurimo ukorwa n'uko Imana yabigennye byakwirutisha ivugabutumwa. Icya kabiri ni ukubwiriza abenshi mu baturage bahari kuko nta butumwa burabageraho kandi ari igihugu gituwe cyane. Kugira ngo iyi video ize kuba ngufi hari abantu batazi ibya ministry badasobanukiwe imikorere ya ministry n'itorero uko bigomba gukorana. Tubarikiye kuza kureba video iri hasi ni muri commentaire murebe hano muri commentaire hasi hari video twapininzemo cyangwa twashyizemo niyibanza niyo comment ya mbere ibanza muze kwireba twakoze iyo video dusobanura imikorere ya ministry n'itorero nige twasabaga inkunga yo muri Burkina Faso ariko twanabanje gusobanura imikorere ya ministries kugira ngo batazabaho urujijo rw'uko ministries igomba gukora iyo video mwayireba kugira ngo ibahe ubusobanuro burambuye. Reka twongere tubibutse aho mwanyuze inkunga yanyu mu gufatanya natwe irivuga butumwa rindi tujye kwinjiramo muri Côte d'Ivoire. Ku bantu bari mu Rwanda mwakoresha mobile money kuri iyo nimero 0788 74 16 16 yanditse ku mazina yanjye cyangwa se mugakoresha banki ya Kigali mugashyira amafaranga kuri iyo konti ya BK yanditse nayo ku mazina yanjye. Ku bantu bari hanze y'u Rwanda mushobora gukoresha World Remit nayo itransfera amafaranga kuri telefone n'ubundi ni kuri ya nimero yanjye cyangwa se mugakoresha Swift kuri banki iri muri BK cyangwa mugakoresha remittance zindi zitandukanye MoneyGram, Western Union, RIA n'izindi ku mazina Mucyo Alain igihugu mukandikaho u Rwanda nk'uko mwabigenje ubushize n'ubu ngubu nibwo buryo twabonye tuzakomeza gukoresha. Irivugabutumwa nk'uko nabibabwiye ubuyobozi bwa division nibwo bwifuje yuko twaza gukora ayo materaniro ndetse banasettinga amatariki ku rwacu rwanda twifuzaga ko byakugira inyuma gato bikagera mu kwa gatandatu ariko ubuyobozi bwa division bwifuje ko byamu kwa kane kubw'impamvu nk'uko mbere kuri letre n'ubuyobozi bwa division ndetse na federation byatwandikiye byifuza yuko twaza gufatanya nabo ivugabutumwa. Reka tubereke uko itorero n'ivugabutumwa bihagaze muri Abidja. Côte d'Ivoire ni igihugu gituwe na miliyoni 26.27 bitewe na statistike. Abenshi muri abo baturage 41% by'abo baturage ni abasilamu naho 19.6% ni abanimiste ni abantu basenga mu buryo gakondo 19.3% by'abo baturage ni abakatolike naho amadini ya giprotestanti agize 8.8% andi madini ya gikristo ayo bita eglise africaine donc amadini ashingiye ku myizere ya kinyafurika ariko akitwa gikristo agize 9.7% noneho ibyitwa secte utudini duto duto dufite abizera bake abantu babakurikira bake bafite 0.9% aho niho harimo n'abadvantiste. Ushingiye kuri yearbook adventist yearbook ndetse na adventist encyclopedia bagaragaza yuko itorero rya adventiste muri Côte d'Ivoire ryashinzwe mu cya 1996 kugeza ubu rifite amatorero 96 muvuga ko ari make cyane ndetse hakaba abizera banditse ntago bivuze ko ariko bose bahari abizera banditse 10,000 bisobanuye iki bisobanuye ko abadvantiste n'umudvantiste umwe mu baturage 2,640 urumva ko ari umubare muto cyane kandi iki gihugu ivugabutumwa ryazanywe n'abantu bari abene gihugu bajyaga muri Ghana bakiga ivugabutumwa bakayizana mu biturage byaho bitangiraga umurimo ariko bitandukanye n'uko bimeze ubu ngubu ntaga benshi bari motive ntaga benshi birunduriye
mwivugabutumwa. Rero kuva twa muri Burkina Faso twebwe twaje dutangira gutegura ayo materaniro bakiduhamagara kwakora umurimo nkuko nabibabwiye dufite irindi tsinda nubwo ari ugaragara cyane ariko hari indi tsinda dukorana muri board tukimara guhabwa iyo invitation twarasenze tubona ko Imana ari ugushaka yuko twakora irivugabutumwa twahise dutangira mu kwezi kwa 12 kugeza mu kwezi kwa mbere tariki 15 hatangiye gutangwa za brochure zitangira gukwirakwizwa mu gihugu zitangira kuba imprimé ndetse no gukwirakwizwa mu gihugu habaye inama kugira ngo ministry yacu n'ubuyobozi bw'itorero ndetse n'ubuyobozi bwa division turebe ukuntu twafatanya irivugabutumwa. Hashyizweho ama groupe de prière amatsinda yo gusenga mato mato agomba gusengera ivugabutumwa ndetse hatoranyijwe site z'ikitegerezo 10 ariko no mu gihugu hose hategurwa amateraniro mu gihe cyawo turi amateraniro hazaba hari n'andi materaniro ari kubera hirya no hino kuri site twe cyawo tutariho. Ababwiriza tuzajyana ndifuza yuko mwabasengera nkunga tubasabye amasengesho ubu ngubu nubwo turi kubasaba inkunga y'amafaranga ariko tubasabye inkunga y'amasengesho kuko abenshi muri ababwiriza ukuyemo njyewe njyenyine abandi bose bafite imiryango hashobora kuba n'impamvu zitandukanye z'imiryango akazi n'ibindi. Mu Rwanda tuzahagurukana na Gakwere Samuel Kayijuka Ngabo Bwanakwere William ndetse nanjye Mucyo Alain. Muri Autriche hazava umubwiriza witwa Sylvain Romain ni umubwiriza mwiza cyane ubwiriza abami bo muri Arabie Saoudite abereka ko Imana yavuganye na Aburahamu muri biriya bihugu byabo ko nabo bagombagarwa kuri iyo soko amaze kwihanisha abantu benshi mu b'abasilamu. Ndetse muri France hazava Guy Asogba Laurent Taider n'undi twa Amiel. Muri Congo hazava Pasteur Ongasa ndetse hari undi mubwiriza uzaza witwa Edem wo muri bihugu bya Scandinavie. Nk'uko ivugabutumwa dukora iteka rijyana n'ubuvuzi tuzajyana mu Rwanda umuganga witwa Muzora Viera ndetse n'uwitwa Gloria nibikunda atagize igihinduka nicyo namahavu nabasabye ngo mudufashe gusenga. Hazaza umu docteur witwa Dr Davis wo muri Amerika turi kuvugana nawe. Haze n'undi witwa Dr Vergel wo mu Bufaransa. Dr Vergel yamaze kutwemerera yarakonfirmye. Dr Davis turacyari kuganira nawe hatagize igihinduka nawe ashobora kuzava muri Amerika tugafatanya. Reka twongere tubibutse mwanyuze inkunga yanyu inkunga y'amasengesho nababwiye mbabwiye amazina babwiza kugira ngo basengere kugira ngo Imana itwuze umwuka wayo wera. Inkunga y'amafaranga mwayinyuza aho ngaho kuko dukeneye cyane inkunga y'amafaranga kuko murabona ko ababwiriza babaye benshi ubuyobozi bw'itorero bwaduhaye site nyinshi kandi twanze kuzanga twaravuze tuti umurimo ni uw'Uwiteka isi n'ibiyuzuye n'ibyo Uwiteka isi n'abayirimo nawe urimo niyo mpamvu twemeye irivugabutumwa. Kuri iyi nshuro twifuje kubereka bije uburyo iteguyemo kugira ngo mufatanye natwe muzi umurimo turi gukora. Hari brochure twatangiye gutegura ubu tuvugana tugeze kuri volume ya 4 muri za brochure tugomba gutanga. Hari questionnaire tugomba gutanga hari amatike y'ababwiriza azaba muri ibyo bihugu bitandukanye yaba azaba mu Rwanda no muri ibyo bihugu kuko naberetse. Hari aho abantu bazacumbika hari amatike tuzakoresha y'indege hari ama transport yo kuva ducumbitse tujya ku masite hari n'ibizadutunga ndetse hari na bibiliya tuzatanga muri iryo vugabutumwa. Hari n'ibikoresho byo kwa muganga bizakoreshwa na bari abadokteri ndetse na bari abaganga tuzajyana bazakora mu bijyanye n'umurimo w'ubuvuzi. Iri vuna ryose rizadufata miliyoni 31 n'ibihumbi 935 y'amasefa n'amafaranga menshi. Yashyize mu manyarwanda wakuba rimwe n'ibice 81 hafi kuba kabiri urumva ko ari hafi miliyoni 60 z'amanyarwanda. Ndetse mu madorari ni miliyoni ni 60 by'amadorari bashyize mayero n'ubundi ni hafi 60 by'amayero. Rero aya mafaranga ni menshi ariko si menshi imbere y'Imana kuko Imana iragufite urumuyoboro w'Imana kugira ngo Imana ikunyuremo kandi Imana inyuremo kugira ngo aya mafaranga aboneke. Imana iguhe umugisha witeguye gufatanya natwe irivugabutumwa kuri izi site 10 nk'uko twazihawe. Nanone katwongeye tubibutseho twanyuze inkunga uko bibona kuri screen yanyu
inkunga y'amafaranga mwayanyuzaho inkunga y'amasengesho heruye umunsi batangira kudusengera ndetse n'inkunga y'ibitekerezo nk'uko nimero yanjye mwayibonye mwanyuzaho ibitekerezo n'ubujyanama tukafatanya irivuga butumwa Imana ibahe umugisha ubwo mwiteguye gufatanya natwe kubwiriza ku cyicaro cya division muri Côte d'Ivoire mwivuna ifite insanganyamatsiko ryitwa Abidjan pour Christ Imana ibahe umugisha Maranatha